Icyo tubasaba ni bakora ibizami batuje. Bari bumvise amakonje bakagira ngo wenda ibizami bizahagarara. Uyu munsi turakora ikizami, ejo tuzubahiriza konje yashyizweho, hanyuma ku itariki 2 n'3 ibizami bikomeze. Tuzongera nanone gusubukura guhera ku itariki ya 9, aho tuzaba dutangiye ibizami byo mu mashuri makuru, ni ukuvuga guhera abakora tronc commun, icyiciro rusange, n'abakora ibizami bisoza amashuri makuru. Ari niyo mpamvu tuza tugatangiza ibizami gutyo, kugira ngo tugaragarize Abanyarwanda ko bitangiye, kugira ngo buri wese adufashe. Ababyeyi rero bafasha abana cyane cyane, bitegure baze ku ishuri bameze neza. Nibagera mu rugo babahe akanya, ibyo basubiramo babisubiremo, ariko banaruhuke, babafashe kuruhuka kugira ngo bongere bagaruke bakore ibizami. Hari imico imwe n'imwe tujya tubona abanyeshuri barangiza ibizami bya leta bagira yo kwangiza ibikorwa remezo. Aha nagira ngo tubivuge rwose, ntawe uzabyihanganira. Kuba urangije amashuri ntabwo bivuga ko barumuna bawe bo bataziga. Ntabwo tuzabyihanganira. Umunyeshuri tuzabibonaho iyo mico tuzamuhana, ndetse abere n'abandi urugero. Hanyuma hagize ugira ikibazo ari kuri centre, yegera abamushinzwe bakamufasha.